wabikomoyeho se ubundi wabivanye warabyize byagenze gute ngiye nabikomoye kuri basogokuruza banje na sogokuru na data mbyara sogokuruza sogokuru data yego oya ntagare data niso papa wanje mbyara Poterikoma nanse ni indwara ifata gute iyo ndwara nayo ndayivura cyane ni nayo ituma abagore batagira amavangingo kenshi na kenshi bakabasha no kubura urubyaro ifata gute utangira ubabara mu kiziba cy'inda hagatangira akakurya ni musi y'umukondo kumva hakurya ugatangira kumva mu gitsina harimo uburyaryate ako nakiki akanakiki akagaka nako abakobwa bakeneye guca imyeyo guca imyeyo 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 imikubuzo irya ikubura ikubura mu nzu no ku muco wa kinyarwanda gutera akabariro ni imibonano mpuza bitsina nabagabo bacika intege abatagira santima ibyo byose bihuriranye nese babaho cyane bitewe n'iki hari ukuburwaye amibe cyane cyo kintu cya mbere hari amibe hari ukuba warikinishije cyo ni cya kabiri iyo wikinishije tuguha umuti utuma ushobora gutera akabariro neza hari ukuba ufite igitsina akabariro ni hari kuba igitsina cyawe cyo ni cya mbere kigira umurego ariko ukaba udafatika ntago rero kuba barokore cyangwa se nabandi bose bavuga ko ibyo ngibyo ari ibintu bya kipagane kuko nabarokore barabyivurisha none si ibyo bintu bimajyanye niyo no kuvura zafete gutera akabariro amavangingo n'ibindi niba no mu bapagani no mu bakirisitu bayoboke cyangwa abayobokamana batandukanye wowe bivura nkande ngo witwa ngo wase beti yego nase biravura ibingi iki cyatsi nk'iki se kivura cyo ngicyo kiravura cyane iki ngicyo nico naje guhiga cy'amavangingo ku bagore no kuhanyura kwira nkongereho birasabikira muraho neza amakuru neza neza amakuru ko ndasanga nyine ko amuntu wahiri byatsi byinshi cyane ibi ni biki iyi ni imiti gakondo imiti gakondo yego ni kuvuga iki ni imiti ya kinyarwanda batreba kubona imiti ya kinyarwanda yego ni biki nose imiti ya kinyarwanda imaze iki se ivura iki ivura indwara zitandukanye yego tubwire bimeze gute mbere na mbere witwa nde mbere na mbere nitwa wasebete uwasebete kuki bataya kwise wa nyina nanjye ntago mbizi wasebete tugusanze hano uri mu ishyamba reka nubwo tutavuga hariho kubera impamvu z'umutekano wanjye cyangwa n'uwawe ariko ngo uri mu buvuzi gakondo ibyatsi se bikora iki naje guhamura guhamura ni ibiki ni ukujya gushaka imiti nyine yo kuvura tubwize ukuri ibyatsi biravura cyane iyi ni imiti hera kuri kimwe ufite byinshi vuga kimwe byose nubwo byamagana abiri ndabyihanganira IMPUHWE TV twaje twamenye amakuru ariko no tubwire bimeze gute iyi miti rero kuyireba harimo imiti myinshi cyane harimo imiti ivura abagore badafite amavangingo harimo iy'abagabo badatera akabariro harimo iy'abagore barwaye telekomunanse ni imiti myinshi cyane komeza uyitare turebe dusanze wunamye komeza uyitare komeza dore hari nk'ibi ngibi hari ibi nawe urayibona uko nagiye nyahira mbese ni myinshi uguterura urabizi ko aribyo bivura cyane rwose ntabwo nakwahira ibyo ntazi hanyuma ati ibyatsi bituma abantu batuma abagabo batera akabariro abagore badafite iki badafite amavangingo nk'ubu cyane cyane ikintu cyanzanye ahangaha mu ntege oya na icyo bita amavangingo ni ku badamu ni abadamu nyine ni ukunezeza umugabo icyo bita amazi
amatemba buzi nyine kandi nawe uri umugabo ndumva wenda wabo bisobanukiwe hari ukubonana n'umugore ugasanga ni mukagatare cyangwa se ugasanga afite amavangingo iyi miti rero naje kwahira kenshi na kenshi na yabagore bifuza amavangingo akabariro sana imbariro niki imbariro ko nzizi ubyisa akabariro rabipfobeje akabariro nagashye gutera akabariro ni imibonano muza bitsina na abagabo bacika intege abatagira santima ibyo byose bihuriranye nese babaho cyane bitewe n'iki se eh hari ukuburwaye amibe cyo nico kintu cy'ambere hari amibe hari ukuba hari ikinishije cyo ni cya kabiri iyo wikinishije tuguha umuti utuma ushobora gutera akabariro neza hari ukuba ufite igitsina akabariro ni hari kuba igitsina cyawe cyo ni cy'ambere kigira umurego ariko kabudafatika ikindi cyakabiri udafite imbaraga igitsina kikagira imbaraga ariko wakinjiza mu mugore gigahita kigwa ibyo urabasha kubyumva ariko ibyo bintu ntibyapagane aho ntabwo ari iby'abapagane ibi ngibi IMPUHWE TV harimo icyo bita entertainment ya gospel iyobokamana nase abantu basenga bajya mu madini amatorero ntabwo baba hari ibyo bintu ibyo gusenga nimba umugabo n'umugore bagiye gusezerana bakifuza kuba umugabo n'umugore icyo nicyo kintu cya mbere kibahuza nimba umugabo adashoboye gutera akabariro umugore nawe ntazabyihanganira kuko atangira gutekereza umugabo wanjye aca hirya aca hino nyamara afite ikibazo nyamukuru gituma adatera akabariro ahubwo mbaza ngo ni igiti gituma umugabo atabasha gutera akabariro navuze ko mu bantu batizera imana batajya no mu madini amatorero ngo basenge bakafashwa bakajya no mu ndimi bakanaririmba bakanagiza babadiakoni n'abapastoro n'abavugabutumwa n'abishop archbishop n'abandi n'abarevera n'abantu babavugizi ibyini byinshi byo ntago bya bafata kuko byo ndi kumva bijyanye n'abantu batizera imana oya ibyo nokwibeshya cyane kuko imiti gakondo ni imiti yahozeho kuva kera kose kugeza na n'ubu ntago rero kuba barokore cyangwa se nabandi bose bavuga ko ibyo ngibyo ari ibintu bya kipagane kuko nabarokore barabyivurisha none si ibyo bintu bimajyanye niyo no kuvura zafete gutera akabariro amavangingo n'ibindi niba bamwe mu bapagani no mu bakirisitu bayoboke cyangwa abayobokamana batandukanye ngo bivura nkande ngo witwa ngo wase beti yego nase biravura ibingi iki cyatsi nk'iki se kivura cyangwa icyo kiravura cyane iki ngiki nico naje guhiga cy'amavangingo ku bagore eh iki nico cyongera amavangingo ku bagore reka bafata ikindi bretse reka ni byinshi ni byinshi bretse gake bretse gake kandi rero kamfate hano reka nshaka akantu nshaka akantu kambonye ko muhondo akakuri kese aka kagatuma umugabo ashobora gutera akabariro neza nuko wenda usanze iyindi ntarayihuzahuza ngo ibe myinshi ariko aka ngako bashije kumbaza gatuma umugabo abasha gutera akabariro neza none se tuvugisha ukuri ibintu uri kubyahira ni ibyatsi byose bivura bivura mutandukane kandi uri muganga se cyane ndi muganga ubikoze imyaka ingahe myinshi cyane igera mu myaka 10 icumi uri umukobwa uri umugore ndi umugore ndi umugore uri umugore yego none se abo bavuye ni bangahe ni benshi cyane benshi benshi mvuga imibare ntabwo imibare nayivuga ngo nyirangize kuko ni benshi baba batandukanye si ubu nakubwira ko ari benshi bangahe kuko ntakubwira ngo ni ijana bararenga ni benshi vuga umubare gusa wavuga ngo abo maze kuvura muri ibi bintu byose navuze bangana gutyo vuga imibare ni nk'ibihumbi ni benshi cyane vuga imibare ntabwo ndakwemerera sibu navuga imibare namenya ari imibare ingahe navuye ko ari benshi cyane n'ubu ko mbonye naje guhamura nje guhamurira abaje kwivuza none se tuvugishije ukuri nshuti bakunze mudukurikiye ku IMPUHWE TV nge ndi Clément Bagemahe amakuru y'abavuzi gakondo bijyana bigongana n'ibya minisante minisiteri y'ubuzima ariko mu by'ukuri twamenya amakuru y'umuntu uhamura ngo ukora ibintu by'ubuvuzi gakondo turamubonye tuvugishije ukuri hari ukuntu
watubwira yijumaze ibintu maze gukora mu buvuzi bwawe muri ubuvuzi bwawe byagiriye abaturage umumaro cyane rwose hari abagore babuze urubyaro abona bahaye imiti myinshi cyane babuze urubyaro bavura gute mbaho umuti hari ababa bararozwe bakarogwa kutabyara abo mbaho imiti urubyaro rukaza bakabyara waba warabyaye bakaruhagarika ufite nk'umwana umwe cyangwa babiri ndongera nka guha umuti ukabyara waba utarabyara na rimwe nguha umuti ukabyara imiti irahani njyewe beti nguha umuti ukabyara cyane nibange wabyaje gutyo ni benshi uvuga benshi ntimibara ariko abantu majije kubyaza bo wenda nabangenekereza ni nk'abantu 80 cyane abadatera kabarero nkabanga Abo ni benshi cyane abagabo badateye akabariro abo ni benshi benshi Akose kudatera akabariro biterwa n'iki Okay nabigusobanuriye hari ukuba warikinishije ufite ikibazo cyo kwikinisha hari ukuba warikinishije ukabireka hari no kuba ukikinisha ibyo bintu bibigira bigutera ingaruka zigatuma udashobora gutera akabariro atarabikoze nta bindi bituma umuzatera akabariro utarikinishije ikindi kibazo gikurikiye na mibe hari ukuba ufite ikibazo cy'amibe wowe ukabona udatera akabariro ukagira ngo n'ikindi kibazo nyamara ara amibe cyangwa se ufite ama stress menshi stress ibyo rero biterwa n'iki biterwa n'imirire mibi n'umwanda imirire mibi cyane n'umwanda makaroni na firiti nene na hari ibintu byabona byacecha cecha po noneho nikira na maseduane cyazabona ibintu by'amashu bashiramo amavuta bagita gute salade ibyo bintu byose uri kuvuga ntago yari imirire kiyo ni imirire yangiritse amafiriti masalade ibiki hari salade ya natirere hari nibyo by'amafiriti ibyo biratandukanye muri make amibe zituma abagabo badashobora gutera kabarira cyane mwese bigira ingaruka cyane rwose ziragukona bien akabariro ukakibagirwa burundu gukona niki gukona nyine ni ukugenda gitsina cyawe kikagwa burundu ntuzongere no kumva ushaka kubonana n'umugore urabivura cyane ndabivura ibi byatsi ni urabivura imwe TV twageze ahantu hakomeye n'abaganga none se inyaki cyatsi kivura gukora wowe uri kureba ino miti ukumva wayisuzuge kuko ari ibyatsi wenda wowe umenyereye ibya kizungu ibya kizungu nabyo biva muri ibi byatsi kuko ibi byatsi uragenda oh irabyemera ariko n'imiti naturelle iremewe kuko niba ndi bubijyane nkabisekura abantu ngo barabakonye noneho amibe icyo gutuma gukonwa cyangwa gukonora nibihe icya amibe umuti wa amibe utuma abagabo bakonwa nyine ntingeje ariko nubwo bwose kinsanganye amibe abari imiti myinshi cyane ivangavanze nuko usanze ari kingi kimajije kwahira ariko iki kivura amibe amibe ubundi gira igikonoshwa yinjiramo iba yihishemo igikonoshwa hey igikono yihishamo nimba ikihishemo rero ngiye kujya ngo nguhe umuti kugira ngo izasohoke hara kandi gati nuko usanze ntarakahira ngo nkabone hara kandi gati nguhereza ikabanzi gasohoka ariko bete tukiraho ngaho nsuti bakunda mudukurikiye hano twasanze inde witwa uwase nabaje kumaza ngo kutse cyisko wa nyina nuwase ariko muye mwita n'amazina ya amazina wa nyina kuko nyoko aragutwita akakuguma hamwe akakubyara muri maternité nuwa nyina bye bibaho bamwita uwase beti hanyuma unese wowe urumuvuzi gakondo kuvutse wabikomoye hose ubundi wabivanye warabyize byagenze gute njye nabikomoye kuri basogokuruza banje na sogokuru na data mbyara sogokuruza sogokuru data yego oya ntagare data niso papa wanje mbyara njye data ni umushumba ntago yagiye muri ibyo bintu shobora kuba papa wawe atari umushumba ariko njye data umbyara ariwe papa haba narasanze avura na sogokuru na sogokuruza ubundi ni ibintu bya gakondo akonora ateza akabariro abyaza cyane avura amarozi ibintu byinshi akanabyaza cyane kenshi na kenshi bara nabintumaga niyo mpamvu nanjye mbizi muri make uhamura nkazana bagakorera imiti nk'iyi
None se dore kera bajyaga abantu mu muti wo kuvura abana icyo mu mutwe sinzi nimba icyo mu mutwe cyumva abana bavuka bakunda kuvukana indwara yibita icyo mu mutwe kuvuka umwana sadutse gutye mu mutwe akaba mwike habari imikino cy'inkombe bita icyo mu mutwe icyo ngicyo bajyaga abantu macyane nkajya guhamura umuti nkawuzana indwara nyinshi ninge batumaga none icyo munda bajya bavuga ni igice icyo munda nyine ni cy'abana abana bavukana nacyo kivura cyane rwose ndakivura kivurwa n'iki kivurwa n'imiti nyine y'ibyatsi nk'iyo yose nari ndi kwahira kuko nta muti wa kizungu uvura icyo munda none muri make imiti ya kizungu urayikubita hasi nk'umu ariko bavuze ngo umugore utwa mama ndese nitwa mama Shafi mama Shafi eh twahuye n'umugore rero ari mwishyamba dukomeze ngaho komeze ufata imiti twagiye iki ni iki kivura iki se cyo ngicyo kivura telekomanansi telekomanansi ni iki ni indwara y'abadamu bakunda kurwara muri ama bacteri vaginale ari nyamubyeyi eh nyamubyeyi cyane ahubwo mbaza ngo telekomanansi ni indwara ifata gute iyo ndwara nayo ndayivura cyane ni nayo ituma abagore batagira amavangingo kenshi na kenshi bakabasha no kubura urubyaro ifata gute utangira ubabara mu kiziba cy'inda hagatangira akakurya hari ni musi y'umukondo kumva hakurya ugatangira kumva mu gitsina harimo uburyaryate kumva washima washyiramo agatoki ugashima hari ukuvamo ibintu by'uruzi bisa nabi cyane kandi bikubabura icyo gihe uba warafashwe n'indwara yitwa telekomunansi iyo ndwara rero ndayivura cyane ntago yizana ahubwo ni imyanda hari ukujya mu matoilette ukayikuramo hari ukwa imisarani itari myiza iyingi yihuriranye hari ukwambara amasuve amakariso wambaye wayanitse ahantu hatari heza kandi ubundi ugomba kuyashyira ahantu hari izuba cyangwa se ukayatera ipasi ibyo rero nibyo bikurura telekomanansi ariko n'imibonano mpuzabitsina irayitera hari uguhura n'umugabo urwaye telekomanansi hari uguhura n'umugore urwaye telekomanansi icyo gihe igahita igufata wivuze iki rero nguhereza umuti wa telekomanansi icyo cyatsi aricyo nakweretse iki ngiki nicyo kivura telekomanansi nkakuvura ugakira neza cyane ariko beti bavuze ngo umugore kandi wayikomoye kuri basogokuruza na basogokuru na baso kugeza ubu maze imyaka ingaho bikora nibyo wize cyangwa wize ibindi oke nize ibindi wize ibiki ariko nize ubuganga ubundi busanzwe bwa kizungu ariko nararebye mbona ubuganga bwa kizungu yewe ngomba gukomeza ubuganga bwa kizungu bwize ni ubuhe ubwo kubyaza wize kubyaza eh nize kubyaza vuga ishukuri wize kubyaza mbese ndabizi ni kuki utashatse akazi mu kubyaza se ukajya muri ibi bintu bya gakondo oya nashatse gukomeza umuco w'abasogokuruza dore murebe byatsi bya gakondo shoti bakunze mudukurikiye hano hari imiti ya gakondo umugore yanze gukora akazi ko kubyaza arangije ajya kujya muri gakondo kubera ko basogokuruza basogokuru bose na base bamutumaga ibyatsi mu byagukukiyemo ariko cyane byankukiyemo kuko nabonye ibyiza byabyo biravura cyane hari abantu benshi wavuze utavuze imibare bamwe na bamwe ati rwose bagiriye umumaro bigenda neza cyane baguhaye ituro se cyangwa byagenze gute wabimenye gute ko byagenze neza amaturo menshi narayabonye narayabonye no kuba banzanira abandi bantu bakeneye kwivuza ibyo nabyo biranshimisha kuko icya mbere ntabwo ari ituro icya mbere ni ukubona abantu bakize nkabona banzaniye abandi muri cyo bakize urishima ndishima cyane niyo urabyaza ndabyaza ngewe ntanga imiti bizana umugore bamumanikiye kandi n'umugore yanyu iba yanze kuza ngiye nguha umuti ikaza cyane ku bitaro bakuhamagaye ngo zitange umuti ewana umuti wo kuzani ya nyuma yanze kuza ndawutanga ukaza ntabwo nawubaha njye nijye mwijyanira nkawumuha nuko nitanga nimero za urataga nimero za wose ndazitanga nta kibazo ariko beti ubundi ibi ntabwo bijyanye n'abantu bizera imana basenga mu madini wowe urasenga ndasenga usengera ndumudivasitiste
umudivatiste ego niho wakuriye Yesu cyangwa arindi wabanjemo arindi nabanjemo yitwa gute ADEPR ADEPR association des églises de pentecôte du Rwanda cyane yamany hanyuma se hanyuma iki wabaye umudive gute wavuye muri ADEPR ADEPR bakomeje kugendaho cyane biza gutuma mbireko bivamo bagugenzeho abadepr abadepr bakunda kugira ibintu ntazi byari byo byaje kurangira rero mbatekerejeho mbona bari kungendaho cyane nibyo nibereyemo byo kuvura abanyita ngo ndi umupfumu ndi iki mbivamo nigira mu badive kuko abagorozi bakoresha imiti ya kinyarwanda nigira mu bagorozi nyine nkomeza umwuga wanjye wo kuvura abanyarwanda abadepr ko none se baku abadepr ko mbamubwira ushobora kuba waravanywemo n'ibyaha ariko oya nabyaha ibyo wakoze ntabyo bakugendagaho kuko ADEPR bagira navuga ko ari kode bagira kode nimba babona nivurira bumva ko ari ibintu bikaze bakumva ndi umupfumu nyine bakumva imiti ya kinyarwanda ntibayumva ariko mu badive abagorozi ikintu cya mbere bigisha ni imiti nabonye abagorozi ari bo ngomba kujyamo kuko bajyanye n'imyumvire yanjye yo kuvura abanyarwanda urakoze cyane hanyuma ku mirire yatuma abantu bagubwa neza ni nk'iyihuze imirire ni imirire myinshi cyane ariko nanone ntago napfa kuvuga ngo ni imirire iyi n'iyi nimba ukeneye kumenya imirire ukeneye kumenya ibyo wakoresha kugira ngo umubiri wawe umere neza ndatanga nimero yanjye ugomba kumpamagara nkakubwira ibyo ukoresha ariko ntago ari ngombwa kugira ngo wowe mpite mbikubwira mvura nakuvura ufite ikibazo nese ugira ibyuma bipima indwara arega burya gupima nta nubwo ari byo ngombwa ubundi waza ukansanga tukaganira ukambwira aho ubabara ukambwira ikibazo ufite njyewe nka muganga mpita numva uburwayi ufite ubwo ari bwo sogokuru na sogokuruza na papa wawe babikoraga cyane muri karitsiye baragushima bashima baranshima cyane uretse no muri karitsiye n'abava mu ntara hirya no hino baraza komeza wahire turebe ugeze ku gihe cyatsi ako nakiki aka nakiki aka ngaka na aka bakobwa bakeneye guca imyeyo guca imyeyo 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 imikubuzo irya ikubura ikubura mu nzu no ku mbuga n'umuco wa kinyarwanda guca imyeyo nta muntu utabizi guca imyeyo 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 ku bakobwa bakubuza ku mihanda ntago ari byo bakubuza ku mihanda ni imyeyo abakobwa baca bakirema agatsiko bakajya ahantu nyine mu ruganiriro bagaca imyeyo ibyo ni ibintu binezeza abagabo ubundi se imyeyo imyeyo se niba hehe mu gitsina gitsina cy'abakobwa reka imyeyo imyeyo uragenda ukayica akenshi na kenshi ni byiza cyane binezeza umugabo icyo nicyo kintu kinezeza umugabo cyiza bihurira he tuvuga abarokore ano basenga bajya mu madini n'insengero birabareba se cyangwa bireba abantu badasenga umuntu wese upfa kubara igitsina gore guca imyeyo biramureba kuko nibyo bintu bya mbere byerekana ko uri umunyarwandakazi icyo cyatsi ufashe mu kanya ati gifasha abakobwa guca imyeyo umukobwa utaraca imyeyo cyangwa nese guca imyeyo bimaze iki kudaca imyeyo bimaze iki cyangwa biteye izihe ngaruka guca imyeyo rero ibyo tuvuga ngo by'amavangingo burya kenshi na kenshi waraciye imyeyo ntabwo ushobora kubura amavangingo kuko nimba ugiye gukora imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe akenshi na kenshi niho hantu akoza y'amazi agataruka akoza kuri ya myeyo nyine waciye iyo umugabo akojejeho binezeza umugabo nawe mudamu bikakunezeza ku buryo niyo utayiciye hariho umugabo wawe ukubwira ati ibi ni iki kuki utaciye imyeyo nk'abandi ahubwo ndashishikariza abagore aho bava bakagera ariko abarokore abantu basenga amadini atandukanye y'abarokore menshi ntabwo ibintu babyumva ntabwo babyumva abagore aho bava bakagera baba abarokore baba abadive baba abanyagaturika bose igitsina gore cyose aho kiva kikagera kigomba guca imyeyo uwo ni umuco gakondo wabimukira mu myaka ingahe se nta ni igihe gito cyane nimbuje gito cyane rwose ni nk'icyumweru kimwe kuza nkaguhereza umuti nimba utaraciye imyeyo ukabikora waba utabishoboye nkabikwereka uko ubigenza imyeyo ikaza ukanezeza umugabo wawe akishima beti twatangaye
Hana rero abantu babarokore hano bavuga ibintu byinshi yatekereza nshuti mukunzi nibusenga muno ukore ntago byumva ariko ari bikumvisha beti kuko abarokore bigishijwe nabi hari ikintu batumva ibintu ariko gakondo hari ikintu kwereka ibintu none se beti tubwije ukuri mukorera he tukora nyabugogo tugusanze mu irishyamba ntabwo ndivuza hariho kuko yenda niho wahire ibyo byatsi byawe atagira ndi baganga imenya hano usanze nyine naje guhamura ngomba kugenda ibi byatsi bitunganya nuko ujya gushaka imiti babyita guhamura mu muco wa Kinyarwanda ntabwo navuga ngo ngiye guca ibyatsi kintu guhamura umuti ngomba kugenda nkabitunganya nkabaza nkabisekura nangiza nkabiteka nkabikuramo umuti mwiza cyane ndi bukorere abarwayi nkagenda nkawushyira hari uyu murwayi wese uje n'indwara arwaye bihuye nkamuhereza umuti muri macyari indwara uvura abantu tarabanza kujya mu bitaro bisanzwe ukabavura cyane ah okay murakoze cyane rero shuti bakunzi turamusanze komeza ugiye tugende mu ishyamba ndabona iri shyamba twatwamenya makuru aramabuye ateye ubwoba none se wabigenza ako se nagake ako katsi ko nagake aka katsi nagati kavura umwijima umwijima nawe uvura umwijima impyiko ndabivura cyane beti imwe TV twagusuye mu rwego rwo kugira ngo tumenye ahantu uri mu ishyamba twabimenye ko uri mu ishyamba ariko usanzwe uri umuntu w'umugore wiyemeje kuba rwiyemezamirimo ngo ngo kuko nta muntu nabwiye ahantu ngiye nabwiwe n'iki kugira ngo mugere ahantu ndi kwihamurira impamvu yo kubimenya ni iyanjye impamvu yo kuhagera ni iyanjye singeze nuko duhaye amakuru hari ikibazo tanga amakuru n'itegeko ntanubwo ari ubuntu sinubwira ngo n'itegeko ugomba kumbwira ibintu uri gukora nta kibazo usanga se waba uwagushaka yakubonera hehe yambonera nyabugogo nyabugogo he araza akaza hari nyabugogo mu mashyirahamwe abagore abagabo abasore abakobwa abagore bakeneye imiti yo ubundi babyita gukuna guca imyeyo abo ngabo imiti yabo ndayifite cyane hari abakeneye urubyaro abo bo barahari cyane cyane pe abakeneye urubyaro abo baroze abatarigeze babyara abo ngabo imiti yabo irahari cyane ibyo ngibyo rega abadamu baranabizi cyane kuko benshi barangana bashaka imiti yo kugira yo gukuna hari abagabo badatera akabariro abo bo hari umuti wabo mwiza cyane wo gutera akabariro witwa superpower uwo muti urahari wo gutera akabariro ntago wica ni umuti natirere unywa cyane rwose ubundi unywa ibyumweru bibiri ariko utangira kubona igisubizo mu minsi itatu urawukoresha ni umuti mwiza urakoze bazaguhamagare ntabwo ngiye mu bintu byinshi nyabugogo